Abavandimwe TV mubisanga hano, urukundo ruturanga duzwa n'ukuri. Abavandimwe TV ni urumuri rwacu, twese turi hamwe tumeze nk'umuryango. Nongeye kubahereza ikaze ahangaha kuri iyi channel yacu ya Bavandimwe TV, aho twigira ururimi rw'Ikigande. Uyu munsi rero tugiye kwiga ijambo cyangwa se tugiye kurebera hamwe inyuguti ya O. Inyuguti ya O aho ivuga ubusobanuro butandukanye, kandi amagambo ugasanga aratandukanye, ugasanga ubusobanuro si bumwe, ariko twatangije inyuguti ya O. Twagiye tureba inyuguti nyinshi, ubwo rero uyu munsi tugeze ku nyuguti ya O. Twumve iyi nyuguti ya O ishobora kuvamo irihe jambo kandi ritandukanye n'irindi. Ubwo rero nimba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, ikintu tugusaba ni ugukanda kuri subscribe, maze ukajya wigira amasomo yacu ku gihe. Inyuguti ya O. Ugiye gukurikira iri somo kuri iyi channel y'Abavandimwe TV, murabana nanjye Theo MC, ninjye twigana ururimi rw'Ikigande. Inyuguti ya O. Okusula, okusura, okusura, okusura. Reka nkivuge neza ku buryo kiri bube cyumvikana. Okusura, okusura ni uguta ikintu. Okusura ni uguta ikintu. Nari mfite telefone ndayita. Mbadde nina essimu n'engisuula. Okusuula. Nasudde essente. Nataaye amafaranga. Nasudde essente. Okusura ni uguta. Okusura. Noneho tukagira irindi jambo riva muri iryo, ariko ubusobanuro bukaba atari bumwe cyangwa se ntibivugwe kimwe. Okusura ni uguta. Noneho irindi jambo riravuga ngo okusura, okusura, okusura. Okusura ni ukurara. Okusura ni uguta. Umva itandukaniro riri muri aya magambo. Okusura bivugitse vuba. Okusura ni uguta. Okusura ni ukurara. Nasuze ewa Joseph. Nasuze ewa Joseph. Naraye kwa Yosefu. Okusura, kurara. Irindi jambo rya gatatu riravuga ngo okulonda, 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 okulonda. Okulonda ni ugutoragura. Okulonda. Nalonze essimu. Ijambo ngo nalonze esimu bisobanuye ngo natoye telefone, natoye telefone, nalonze esimu. Okay, tugende ku ijambo rya gatanu, riravuga ngo okukasuka, okukasuka ejjinja, okukasuka, okukasuka ejjinja, kujugunya ibuye cyangwa se kunaga ibuye. Okukasuka, okukasuka ni ukujugunya ikintu wari ufite mu ntoki ukakijugunya, ukakijugutira umuntu, ukakijuguta. Okukasuka. Noneho tukagira irindi jambo naryo bisa naryo, mu Kinyarwanda rigasigara ari ukujugunya, ariko mu Kigande bikaba ari ibintu bitandukanye, ari bibiri kandi bivuga ikintu kimwe. Okukanyuga, okukanyuga, okukanyuga ekiti, okukanyuga omuggo, okukanyuga. Okukanyuga nako ni ukujugunya, kwa kundi ubangura ujugutira umuntu umuhoro cyangwa se kujugunyira umuntu ikintu. Okukanyuga, okukasuka, okukanyuga ni ibintu bivuga ikintu kimwe ariko bivugitse mu buryo butandukanye, ariko bivuga ikintu kimwe mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ariko bivuga ibintu bivugitse mu buryo butandukanye ariko bivuga ikintu kimwe. Okukanyuga, okukasuka. Okay, twagiye nanone. Okukuba, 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 okukuba. Okukuba, okukuba ni ugukubita. Okukuba, okukuba ni ugukubita. Okukuba, namukubye, namukubise, yankubye, yankubise. Okukuba. Okay, tugende n'irindi jambo riravuga ngo okuserera, okuserera, yaseredde, okuserera, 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 okuserera ni ukunyerera, yaseredde, yanyereye, okuserera. Yes, irindi jambo riravuga ngo okubwatuka. Irindi jambo riravuga ngo okubwatuka, okubwatuka. Okubwatuka, okubwatuka ni uguturika. Muri cya gihe haba haturetse ikintu runaka, Abagande bo baravuga ngo okubwatuka. Nawulidde ebibwatuka, numvishe ibintu biturika. Nawulidde ebibwatuka, okubwatuka, okubwatuka, ibiturika cyangwa se guturika, okubwatuka. N'ayo magambo rero twagira ngo twige uyu munsi atangizwa n'inyuguti ya O, akaba avuga ibintu bishatse gusa cyangwa se bishatse kwitiranwa ariko bitavugitse kimwe. Ayo niyo magambo twize kuri uyu munsi. Imana ibamere umugisha abantu mwakurikiranye ino videwo mukaba muyirangije tukiri kumwe, reka tuzahurire mu byishimo, mu mahoro, mu rukundo. Bavandimwe TV, murisanga hano, urukundo ruturanga.